Bambwira ko ubwo ubwato buragiye umunsi kundi umunsi ukurikiye bakatubwira ati abantu bose bapfuye nibwo nabaye mu bwato ubwato babukaseho baron nabonye abantu bapfa imbere mu maso yanjye nijeje ko tuzabivugaho ibibeza nkatwe abanyafurika nakunze ko Europe ari igihugu rwose cyubahiriza uburenganzira bwa muntu ibyo nabonye muri iki gihugu icyo ugomba gukora ni uko ugomba kwizera mamana no kwizera wowe ku giti cyawe ntuzemere ko hari umuntu ushobora kukwinjira mu buzima uko ashatse ugomba gukora kureba ikintu ugomba gukora kugira ngo kigushimishe cyangwa se kikubere inyigisho kuri wowe uburyo ushobora kubaho kubera yuko hari benshi hano bashobora kukubwira ati nge nzagukorera iki nzagukorera iki ariko nyuma ukaza gusanga ntacyo bakurushije ku buzima cyangwa se ukibeshya ko ari abantu beza kandi aribo bagiye kukuzanira ibibazo bikomeye cyane bazakubwira ngo nzagufasha ibi ngo n'ibi ariko nta n'umwe ushobora kugufasha usibye Imana yonyine nta muntu wafasha undi usibye Imana yo yonyine ikibazo cyanjye cya nyuma naramubajije ese niki ubuzima bwakwigishije hano muri Europe yaransubije ati ubuzima bwanyigishije ibintu byinshi bitandukanye ibintu byinshi cyane nkuko nabikubwiye kare ntuzemere ko hari umuntu ushobora kukwinjira mu buzima ngo agusaze gusa gutya ugomba kwizera ibyo uri gukora ugomba gukora ibigushimishije kubera yuko nkikigera hano nahuye n'abantu benshi cyane ariko nyuma nasanze nibeshya mfata inzira yanjye yindi yihariye no gusanga ubayeho neza kubarusha kuri njyewe ntacyo nitayeho kuri abo njye ntabwo ari uko nteyeri waba uri umukire cyangwa utari we ntabwo mfite umutima wo kujya kujajinga abantu icyo nifuza icyubahiro nguha ni uko nawe ukinsubiza uko kiri njye nizera yuko niyo nabwo icyo gikeya noneho nawe orohereza umpe nk'icyo nguhaye ntabwo ugomba kumvira yuko ubaye hano igihe kinini ugomba kunsuzugura uko ushatse kose ibyo nkubwira nibyo nabaye munzi neza ntabwo ari uko rwose nte ntabwo ari uko yewe nubaha uwo ari we wese narongeye ndamubaza nti muri mu gihe gikurikiraho ikiganiro dushobora kugirana ni icy'ubuzima bwa hano muri Europe gusa uburyo ubayeho akazi ukora gusa icyo nakubwira ndashimira Imana meze neza alhamdulillah nishimiye ikiganiro nagiranye nawe ati nawe nanjye nishimiye kuba wangize muri iki kiganiro cyawe ntanga kuri bimwe naciyemo mu buzima bwanjye kandi nifuza ko bizagira abo byubaka ntabwo ari inzira yoroshye ngira inama abantu bacu bakiri muri Afurika ntibazahitemo inzira nahisemo kuko ubushyize ubuzima bwawe mu kaga subscribe to Diaspora Class 250 nitwa Mohamed Mutala mvuka muri Ghana mu mujyi bita Mbipeni mvuka mu muryango w'abana batanu bakuru banjye batatu na mushiki wanjye umwe Bipe ni umujyi mutoya wo mu majyaruguru ya Ghana ufitwe n'ubwoko bita Gonja ikaba ari region y'abasavane natangiye mubaza nti muri Ghana ko bavuga indimi nyinshi icyo gice cyanyu muvuga iki uruhe rurimo araseka cyane arambwira ati iwacu muri Ghana hari indimi nyinshi cyane
ariko ahanini duhuriye ku rurimi bita Asante. Naramubajije ese basuhuzanya gute muri Asante, arambwira ati ni etise bivuze how are you. Nakomeje kuganira nawe ibiganiro birambuye, nizere ko biri bubanyure n'uburyoherwe n'ikiganiro twagiranye. Mu by'ukuri ntago nari nzi ko nzava muri Ghana iwacu, kuko ubuzima bwanjye bwari ubwo guhinga, ariko igihe cyarageze ibintu bitangiye kutorohana gatoya, kuko nimaze kubura umubyeyi wanjye utubyara nkiri muto, ntangira gutekereza gushaka inzira yanjye y'ubuzima. Kuko icyo gihe papa amaze kutuvamo, ubuzima bwarakomeye, dutangira gutungwa na mukuru wacu nakurikiraga, nawe utarandutaga igihe kinini. Nibwo natekereje kuba najya gushaka inzira y'ubuzima bwanjye. Muri ba bakuru banjye nakubwiye, hari umwe burya wabaga muri Libya, narebaga ubuzima abayeho igihe yazaga aze kudusura, nkabona ari ubuzima bwiza cyane. Nanjye nti ngomba kujya gushakisha ubuzima muri Libya. Ibyo mvuga ndibaza ko nari ndi mu myaka nka 13 cyangwa 14. Muri icyo gihe nabitekerezagaho. Haciyeho imyaka nk'ibiri cyangwa itatu, biba ngombwa ko nsohoka muri Ghana nerekeza inzira yo gushaka ubuzima nk'abandi bose muri Libya. Nafashe inzira nk'abandi bose, ubwo ntangira ubuzima bwo kujya mu mahanga. Igihe nagejeje muri Libya sinari nzi akazi kantegereje akariko. Urugendo rwanjye rwatangiriye muri uwo mujyi nabaga mu Bibe, aho nari ntuye. Twaraje tugera aho bita muri Boko. Aho muri Boko ni nk'umunsi umwe twahamaze. Ntabwo mbyibuka neza kuko haciye igihe. Aho twarahageze muri Boko turategereza gatoya, dufata indi modoka itugeza Burkina Faso. Twaragiye tugera muri Burkina Faso, aho ntibuka neza nimba ari abapolisi cyangwa abasirikare baduhagarikije baradufata, batubajije ibibazo byinshi, batubaza aho tugiye, tubwira ko tugiye muri Libya. Kuki mugiye muri Libya cyangwa mugiye muri Europe? Icyo gihe ntabwo batwemere ko tugenda, bashaka kutubwira ko dusubira muri Ghana. Turababwira ko tudasubira muri Ghana. Icyo gihe hari hakonje cyane muri Burkina Faso. Baragiye bamara igihe gitoya, baragaruka hanyuma y'iminota 30, batubwira yuko tugomba kwishyura amasefa. Baragiye baragaruka batubwira ko buri muntu yishyura nk'amasefa 10,000. Kwishyuye ayo mafaranga batwakaga atari makeya. Mu by'ukuri icyo nshaka kubwira abantu bacu, yaba bashiki bacu cyangwa basaza bakuru bacu, n'ikintu buri wese wifuza kuza muri Libya, niba ushaka kuza muri Libya, amafaranga yawe banzu yohereze agere hariya muri Libya kuwa wizeye. Ugomba kuba ufite umuntu muri Libya wizeye, wizeye, nsubiyemo ngo wizeye, mbere yuko uva iwanyu aho uvuye hose imihanda yose. Niba ufite amafaranga ugomba kuzi neza ko aya mafaranga ageza muri Libya, ugomba kuyagenamo imigwi. Iyo mirwi amwe basiga mu rugo, ayandi ukayohereza muri Libya, ayandi ukagenda uyifiteho kugira ngo utaza kugira ibibazo bikomeye mu nzira. Igihe ufashe amafaranga yose ukayishyiraho, ukaza ukagira amahirwe kugera muri Algades, ukagera muri Niger, bakamenya yuko ufite ayo mafaranga, uri mu bibazo bikomeye cyane. Iyi ni nk'ikintu nashakaga kuvugaho gitoya nka consigne.
nzakubagezaho mu biganiro uko biba bimeze. Ibyo nibyo navugaga, ariko turi muri Burkina Faso ubwo twarahagurutse twerekeza mu mujyi wita Niamey, capitale ya Niger. Niamey muri Niger twahageze nka mu masa 10, batubwira ko tugomba kuruhuka kuko urugendo rwa nyarwo rwari tugiye gutangira iyo desert. So twararyamye aho ngaho bukeye nko mu saa 10 za mu gitondo cyangwa saa 12, baje baratubyutsa baratubwira tugomba kujya gufata bus. Aho twari twerekeje muri Algedes nko guhera saa 12, aho nitwari twatangira desert, ariko urugendo rwari rukirekire rurerure cyane, umuhanda ukoranye cyane. Ibyo nabonye mu sinigeze mbibona mu buzima bwanjye. Nise nibaza cyane kwe waho ngaho, ese n'imbere hayo muri desert cyangwa n'inyuma ya desert? Araseka cyane arambwira ati aho niho urugendo rukomeye rutangirira mbere y'uko mwinjira muri desert. Muri uwo muhanda nawubonyemo ibintu bikomeye cyane, amakisida akomeye cyane, kuko nta modoka n'imwe ibigenda buhoro, kandi imodoka nyinshi ziba zikoreye abantu. Ibyo mubona kuri za Google, imodoka ikora mu kaguku gatoya ikajugunya nk'abantu batatu bose, iri muri nkwaderi 140. Nakubwiza ukuri harimo amakorosi menshi cyane, umuhanda utameze neza, ikamyo zihetse abantu benshi basigenda basigara aho ngaho. Andiko ibyo mbabwira, ntimugira ngo ni ibintu byoroshye kuko ni imodoka ikandagira abantu. Ndashimira Imana ko imodoka nari ndimo twahageze amahoro abenshi muri twebwe. Twageze nko mu masambiri z'umugoroba, twabyutse mu gitondo cya kare nk'uko nabivuze. Aho twageze umushoferi yarasohotse, twese atwaka amapasiporo. Impamvu nta yindi yatwakaga amapasiporo nuko twabaga twegereye amabariyeri ya polisi, we akajya kunegosiya nabo kugira ngo dukomeze. Aho duhagarara ku ruhande gatoya dutegereje ibyo ari kuvugana na polisi, ariko tuba tuzi yuko tugomba kongera kwirebamo amafaranga. Aho ngaho niho buri mupaseri wese aza gufatira abantu be muri iyo bisi, ugasanga buri muntu agiye atwara abantu be aho yabateganyirije. Aho niho nahise mubariza byihuse ati uwo muntu se uza kubafata muri Niger niwe ugomba kuba wakuvanye iwanyu muri Ghana cyangwa nuwa? Ati ni njye wamwishyuriye kungeza aho ngaho, ntazi ko hari abandi ngomba kwishyura uko nkomezanye. Uwo wa mbere abagomba kurangizanya nawe aho ngaho akagupasa undi ugomba kukwambutsa desert. Also have another one that is there who is coming to. It's a connection man. It is connection man. All of them, they are connection. It's like they are partners. Yeah, yeah. They pass me to this one, then this one pass me to this, because we don't know the role. Twageze Algades tuhamara nk'icyumweru dutegereje, kuko yatubwiraga ko imodoka ye yuzuye. Nicyo gihe imodoka ibonekeye, ndibaza ko ari pickup zifite imiryango ibiri, uburyo mwicaramo inyuma n'abandi bakicaramo imbere. Iyacu yari double pickup, ndabyibuka hicayemo abantu inyuma. Ubwa mbere batuzanira utuntu twambara mu mutwe kugira ngo tuturinde ivumbi ryo muri desert. Nari nzi ko batutuzanye ariko murabwishyura nabwo. Bakaguha n'akajerekani ka litiro 5 kuzuye amazi.
mukatwuzuza amazi kugira ngo mutaza kugira ikibazo muri desert. Kandi buri muntu agomba kuba afite ibiryo bye. Which kind of food did you have? Nibaza ko ibiryo uba ugomba kuba ufite nk'iby'iwacu tubyita gare. Gare iyo wumva ni ibiryo by'iwacu bidapfa kubora. Kuko uba ufite urugendo rurerure uba ugomba kwitwaza ibyo ngibyo. Nahise mubaza nanone iyo gare arambwira ati ikoze mu myumbati. Nahise nibaza ko aba ari nk'irobe. Kuko yakomeje avuga yuko ushobora no kumara umwaka nta kibazo byari byaba. Tuba twitwaje n'ibindi bitwa kenke mu rurimi rw'iwacu twita bita tokono. Naho nasengera ikibazo mubaza nti nibyo tokono ni iki? Arambwira ati ni uburyo dukoramo ibintu bimeze nk'isosi yacu dukoresheje ibigori. Nkaba mfite wenda na saladine zimwe na zimwe. Ugomba kuba ufite n'amata muri dezeri. Ugomba no kwishyura inkoni. Ugomba kuba ufite iyo nkoni kuko iyo nkoni igufasha mu gihe wicaye muri pickup kugira ngo utaza gusigara muri dezeri. Niguze ubwo twinjiraga muri pickup nicara mo hagati nyishyira hagati y'amaguru. Ugomba kuyifata cyane kugira itaza kugusiga. Ubwo twarahagurutse tuvuye Algades tugiye kutangira desert, ariko babanje kuducisha inyuma y'umujyi hirya cyane kure bajijisha. Nahise nongera ndamubaza nti aho ese mwari bangahe muri iyo pickup? Aransubiza ati twari 25 inyuma. Nahise ngira ikindi kibazo nti gute se mwicara muri pickup muri 25? Yarambwiye ati mwinjiranamo 5, umwe akinjira mu maguru yawe n'undi mu maguru yawe, uw'imbere niwe ufite inkoni kugira ngo mwese mugende mumufatiyeho ayishinga hagati y'amaguru ye. Ubwo bakoze 3 cyangwa 4 abandi babashyiramo hagati. Nahise mubaza nti urwo rugendo murukora igihe kingana iki? Araseka cyane nanone arambwira ati amasaha cyangwa iya iminsi. Ati kuva Algades ujya Dorco. Dorco nawo ni umujyi wa mbere winjiramo ugeze Libya. Ati twagenze ibyumweru 2 cyangwa 3. Nkibuka neza kuko nageze aho ndabimenyera. Kandi hari n'abandi bafatana igihe kinini kurusha icyo ngicyo nkubwiye. Hari n'abafata ukwezi barimo indani barayobye barabuze uko binjira muri Libya, cyangwa se barabaketse bakabiga bakagenda bakwepana n'iyo polisi yo mu butayu. Nakomeje ngira ngo ndi kumva ibintu bitari byo. Ibyumweru 3 muri desert. Mubaza ese ni ukuri uri kumbwira? Arandaherera ati ibyo ndi kukubwira ni ukuri kwanjye nahisemo kandi isi yose izabimenya. Ndagira ngo wumve urwo rugendo. Urwo rugendo rwa dezeri ni urupfu, ni ukwiyahura. Ndababwiza ukuri bavandimwe, ndeka nkubwire yuko twakoraga urugendo kugeza ahubwo umushoferi ahagarara ntihagire n'ubasha kugenda cyangwa kuva muri pickup kuko amaguru yabaga atakiri gukora. Ntiwashoboraga kuba ucyumva amaguru yawe. Ibyo ni ukuri, ntawashoboraga kuba cyumva amaguru ye. Aho ngaho ni hagati muri desert ndi kubabwira. Kandi ubwo ngubwo mwabaga mugomba guhagarara nk'isaha imwe, ababasha kurya bakarya, naho urugendo rugakomeza. Nanone uko ni ukuri ndi kubabwira kw'iyo desert. Nakomeje mubaza nti turashaka kumenya ukuri kw'ibibera muri desert. Arambwiye ati ndabikubwira kuko hari ibyo abantu batazi. Ndashaka kukubwira yuko igihe twagendaga twagize ikibazo cya Martiser cyangwa Raso, ikamyo yagize ikibazo noneho
biraba ngombwa ko tuguma aho ngaho dutegereje abari buze kudufasha. Nabwo nubwiyahuzi kuko Desert iberamo ibintu byinshi cyane abantu badashobora kumva. Byabaye ngombwa ko uwo muntu agenda akajya gushaka icyo cyuma muri Alcatraz, akajya kugishaka akagaruka kugira tugifungemo, ngira ngo uribaza igihe twamaze aho ngaho. Ngira ngo urumva noneho twagumye aho nk'iminsi itatu, aho twageze aho tugura n'ihene yose cyangwa turayibaga turasangira twese aho ngaho. Urumva ko twamaze iminsi itatu yindi y'inyongera, kandi muri icyo gihe numva yuko hari ibyo nakagombye kuvuga ariko ntigeze mbona, ariko narabyumvishije aho bashiki bacu bafatwa ku ngufu n'Abarabu. Sinabyumvishije, ntago nigeze mbibona ariko narabyumvishije muri groupe yacu, ariko narabyumvishe ko bibaho, hari abagera muri Libya batwitiye abandi bantu. Ibyo sinshaka kubivugaho cyane kuko simbifite gihamya, ariko narabyumvishije. Ndagira ngo mubwire ibyanjye. Ubwo twarakomeje amaze kugaruka, ariko ndagira nkubutse ko buri mushoferi aho ngaho afite busoro. Iyo busoro umushoferi aba agomba kugenda ayikurikiye nyine nk'uko mu direction aba ari imwe. Uburyo iyo agiye a gauche cyangwa droite ugomba kumwendika aho agomba kujya. Ubwo twarakomeje igihe bababwiye ngo haya haya, nicyo gihe bababwiye ati muhaguruke tugende. Ubona ko muri nk'aba esclave babo, uba ugomba gukurikira icyo bavuze ako kanya. Hari ahandi twageze duhura nanone n'abasirikare, ariko hano hanteye ubwoba cyane. Sinibuka neza izina ry'aho hantu. Baravuze ngo buri wese agomba kuzana pasiporo. Twaraziberetse pasiporo zacu. Bose batubaza ati ninde ushobora kuvuga Icyarabu. Havuyemo umwe aravuga ati ndakivuga Icyarabu. Baramukubise urushyi, nahise mubaza kubera icyo bamukubise. Arambwira ati nanjye simbizi, kuko bari batubajije ngo umuntu ushobora kuvuga Icyarabu. Arahaguruka aravuga ati nshobora kukivuga. Ntabwo numvaga impamvu bamukubise, ariko ndakubwira ko yakubiswe bihagije. Twabonaga bavuga twese twagize ubwoba, twaguye mu kantu twifashe twigunze kugira ngo tubone uko tuhava amahoro. Ubwo twagiye kubona tubona n'uburyo bwo kudukanga kugira ngo umushoferi wacu avugane nabo neza dukomeze urugendo. Njye maze kuba mu kabwiga ibwo utangiye kwiga kuhiraho gatoya, turi kubona udutara kure. Aho twari turi kureba udutara naho bita saba, tubona udutara kure. Twibeshyaga ko turi hafi, ariko hari hakiri kure kuko mudeze ureba kure cyane. Igihe twabonaga amatara twari tutangiye kwisetsa tuti turahageze. Tuti alhamdulillah tugeze muri Libya, kuko twumvaga ariho makiriro yacu. Uribuka ko nakubwiraga ko habaga hari umuntu wicaye afite inkoni? Uwo muntu yari afashe inkoni nk'uko nabikubwiye nyine. Nimba yari asinziriye, abahurudutse mu modoka yikubise hasi. Dutangira gukoma ku modoka ati hano ntihagarara, hari umuntu usigaye. Umushoferi akatwirira agakomeza kuko na yari amaze kubona amatara. Iyo tutaza gukubita iyo modoka gutyo, twageze aho turi kubita cyane, arahagarara asubira inyuma kujya kumureba. Ndakubwiza ukuri, iyo tumurekeraho ni rwo rwari urupfu rwe, ntabwo yari kugera aho ngaho. Kandi nubwo twabonaga amatara, hari hakiri kure cyane, umuntu mujoro butangiye kwira. Igihe yazaga tugezeho yaje arira cyane, ati mwari munsize, ubuzima bwari burangiye, nta kimwe kimwe yari afite. Niyo twari kumurika yari kubarangiye rwose, ari kubapfuye. Ndakubwiza ukuri ko yaguye nta kintu na kimwe afite, nta biryo, nta mazi, yari kubarangiye. Ndababwiza ukuri yari kubapfuye kuko desert n'ibindi. Ndagira nkubwire tugeze saba, uburyo bishimiye uburyo tugeze aho ngaho amahoro, nta kibazo tugize.
batangiye kubyina cyane bavuze induru umushoferi n'ibiki abo baje kudutwara baje bafite imbunda barimo kurasa hejuru nabo ikintu cyadateye ubwoba kuri ya nshuro nari nsubiye muri Libya ndagira ngo mbibutse ko nari hari hakiri intambara icyo gihe n'ubwa kabiri nibyo nshaka kugusobanurira kuko hari ubwa kabiri nari ngiye muri Libya icyo gihe bari hakiri abasirikare benshi bari kugenda bakora patrouille ahantu hose uwarega ndagira ngo mbibutse ko ngo watubuze yari umusirikare aho ngiye kukubwira tumaze kwinjira muri Libya aho bita Saba uribuka ko mu dutangirana kubiye ko ugomba kuba ufite umuntu urire muri Libya ufite n'amafaranga yawe kugira ngo aze kukugombora aho baba bagushyize aho ngaho niho tugiye kugera ubwo twinjiye aho ngaho batangira kubabaza buri muntu nimero za musaza wawe cyangwa se mukuru wawe uraho ngaho nimero za telefone kugira bamuhamagare azana amafaranga yo kugukura aho ngaho akwinjiza muri Tripoli cyangwa mu yindi mijyi ubwo twabahaye amanimero batangira guhamagara abantu ubwo bangezeho njyewe nababwiye nimero nari maze kubaha ndababwiye nti mumuhamagare araza kubafa ko kumfata bahise banshyira ku ruhande nyine nk'ibisanzwe iyo bahamagaye bagasanga iyo nimero ntiri gucamo ugize ibibazo bikomeye cyane baba bafite ama inkoni ziremereye cyane udashu bagukubita ku buryo uba uvaho ngaho uri ntahere hari n'abapfira n'abariga twari twahageze nko mu gitondo cya kare nko mu masaha 3 urumva ubureba ibintu biri gukorerwa aho ngaho ukibaza ibigutegereje imbere n'ibihe ubona ibikuta byose ari amaraso uko nukuri ndi kukubwira ubona ibikuta byose ari amaraso nahise mubwira nti hari ama video nagiye mbona nyuma y'ubutegetsi bwa Kadafi ese iyo ntabwo yaba ari kidnap yahise ambwira ati iyo ni kidnap waba gukoreye ntago ushobora kubyumva iyo ugezemo hagati nibwo ubona ko bakukidnappings ubimenya njyewe ntabwo ushobora kubyumva uba wamaze kwishyura amafaranga kugira ngo wowe bakugeze aho ngaho utangira akazi ariko ibyo ubona by'ukuri ni ibintu biteye ubwoba udashobora kubwira umuntu wari wese ngo abyumve zira video ni bikeya mubona kandi ndagira ngo wibutse ko n'ayo mafaranga baba batwatse ntabwo ari make ni amafaranga yacu menshi tuba twakoreye ariko ukageraho bikaba kidnap bavandimwe ndongeye mbakanguriye kutazaca mu nzira naciyemo kandi bimaze gusubiza amaso inyuma ukareba kuva iwacu ujya za Libya n'amafaranga make cyane ukoresheje indege kandi igihe kitavunanye ariko ayo batwaka nayo umurengera kugira tugera aho ngaho muri ubwo buryo bugoranye nawe niyo mpamvu mu mpanuro ndi butange ndakubwira icyo ntekereza nakomeje mubaza nti none se ko mwese mutaba mufite ubushobozi bumwe abadafite amafaranga bigenda gute hisa ndeba mu maso cyane ati abo bagira ibibazo bikomeye cyane sinzi uko nabigusobanura ariko sinigeze mbicamo ariko bagira ibibazo birenze ibyo twageze ndabizi Libya ni muri Afurika ariko abantu benshi bahagirira ibibazo bikomeye cyane uburyo udashobora kubyumva njyewe ndakubwira ibyanjye uraza kumva ibyo nahuye nabyo hari n'abahuye n'ibindi birenze ibyanjye bikomeye cyane nzi ko hari n'abandi bakibirimo ubu ngubu hari n'abandi baba batabizi baza bafite amafaranga yabo yuzuye mu mifuka b'abanyafurika bavuye ahandi hanze y'iwacu wenda bataraba muri Ghana nagira ngo mbwire ko no mu bashoferi batuzana haba harimo abantu babi kandi twese turi abantu b'uruhu rw'umukara b'iwacu abirabura aragenda akagera kuri bariyeri akavuga yuko wowe ufite amafaranga menshi ikibabaje ni uko nyine abo ngabo baba bajyanye ari bo nabo babatanga kuri polisi
ukabona polisi rakwatatse bamwe muri twebwe babatse ibintu byose ukabona umuntu ahindutse nk'umusazi kuko aho ngaho niho abagomba kuba afite ubuzima bwe bwose ku mafaranga afite niyo mpamvu y'abantu bamaze kumenya ko bafite amafaranga bakata inkweto zabo bakayashyiramo imbere ayashyiramo imbere akongera agafunga adoza urukweto rwe cyangwa se igihe ufite ijaketi iremereye urayikataho ugashyiramo amafaranga imbere ukongera ukayifunga ahubwo ugomba kuvuga ati wenda ninzagera muri Libya cyangwa se akonza abangeze Saba cyangwa Tripoli konza ongera nkayifungura nkavanamo amafaranga nabo baba baramenye iyo technique iyo bamaze kubageraho mwese baraza bagakoraho ku makoti y'iba myenda mwambariyeho bagakoramo indani bakareba ibyo ufite byose baragusaka paka n'imbere imbere ibyo babonye n'ibyo batwara bakaba bakunyaze gutyo niho hahandu yumva ko abantu bagira ibibazo noneho bageze muri Libya imbere bakubwiye ko ugomba kuzana amafaranga ugasanga ntayo ufite njyewe nageze Tripoli bahamagara umuvandimwe wanjye aravuga ati nta kibazo ndaje nze kumufata nitwaje amafaranga ariko ntibabuje nanjye ko bankubiseho mu mugongo ibya bikoni nahise mubaza ko icyo wagukwise arambwira ati twabaga dufite umuntu ukuriye urwo rupango niwe wankubise ni nka bimwe byose uhura nabyo mu buzima yankubise nk'abandi bose aho rero mukuru wanjye yaravuze ati murabona ko bwije njyewe nzamugeraho ejo nk'uko nabikubwiraga ubwo mu gitondo cyakurikiyeho like nka saa munani cyangwa no ku masaa mbiri bangezeho abanjye ubwo bahise baza bahamagara izina ryanjye ubwo bahise bavuga ati my brother umuvandimwe wanjye yishyuye amafaranga ubwo nta kibazo itegure ugiye kugenda ubwo ndagira ngo mbabwire ko umunsi wa mbere tuhagera batuzaniye umuceri ngira ngo nonge nyine naho buri muntu abagomba kuryaho ikiyiko kimwe gusa ku munsi icyo cyumba twabagamo imbere gato wahitaga ujye winjira uhita ubona toilette ibintu byose mwabikoreraga muri iyo nzu muri icyo cyumba buri muntu wese yabaganuka buri wese kuko hari abo wasangagamo bamaze nk'ibyumweru bibiri batari basohoka baba amaho ngo batari boga buri wese yabaga ahumura nabi ndakumenyesha ko umunsi wa mbere mpagera sinabashije gusinzira ndeba muri icyo cyumba twabaga turimo turi abantu benshi mu kujya kuryama buri muntu yaryamaga ku ruhande rumwe iyo wahindukiraga wabaga ugiye kujya kureba undi muntu udahumura neza utameze neza sinshaka kuvuga amagambo atameze neza wabaga ugiye kureba mugenzi wawe kandi nawe atamerewe neza ndakubwiza ukuri ko ubudashobora no kuba wakwicara wenda kubera ubwinshi bw'abantu nimba muryamye buri muntu aryama muri side imwe paka mu gitondo uko ni ukuri keretse utarabibamo nagira nkubwire ko noneho iyo umaze kwishyura ayo mafaranga baragufata bakakujyana muri restaurant nziza bakakubwira ngo odaringa ibi icyo ushaka cyose cyo kurya hari ibiryo bafite bita degel ibyo biryo nibyo nakunze cyane kuko no muri Libya namaze cyose nibyo nakundaga kubanirira aho ngaho rero nibwo mba ndi kukubwira ubu tuvuye muri Saba twerekeje Tripoli ndibaza ko kuva Saba tukijya Tripoli kubera ukuntu hari hameze naho hadufashe nk'iminsi ibiri nako umunsi umwe ntabwo bigeze bagenda direct muri Tripoli kuko you just straight ubona nk'amasaha abiri gusa kuko baducisha muri desert nanone baba bagomba guca kure cyane ya Tripoli
ahantu bizeye ko nta ma bariyeri bari buhure nabo kugira batwinjizemo. Kuko naho ubwaho umutekano utarumeze neza, bagombaga guca hirya no hino kugira tutagwa mu yindi mico y'abatari kumwe nabo. Nkwibutse ko wari watuzanye na wari umusirikare. Ndibuka ko twagenze igihe kinini cyane muri uwo munsi, batugeze ahantu hari umusozi munini cyane, baratubwira tugomba gutegereza ahangaha paka bwisha. Ariko aho hari hafi y'umumugi, kuko baragiye bajya kutuzanira ibyo kurya mu mugi hagati, imikati n'ibindi byose byo kurya. Dutegereje aho ngaho hafi n'uwo musozi. Ubwo twahakomeje dutegereje, twinjiye muri Tripoli nka saa mbiri cyangwa saa tatu z'umugoroba. Igihe twinjiraga muri Tripoli, bafunguye umuryango twinjiye muri iyo nzu, bose basimbukiye hejuru barishima cyane, bavuza induru cyane, barasa hejuru cyane muri iyo nzu, barimo kurasa cyane. Bahise badushyira mu cyumba kandi twishyuye, baba barafunze nanone baradufungirana muri icyo cyumba. Turaryama ariko dutangira kugira imitima ihagaze, kuko tutari tuzi ibirigiye gukurikiraho ku mafaranga yacu twishyuye. Ubwo bahise bongera kutwaka za nimero z'abantu bacu bari muri Tripoli, basubiza za nimero z'umuvandimwe wanjye. Bagombaga kubabwira umujyi urimo, bagapanga n'uburyo bari buze kugutwara. Uyu mujyi twari turimo bitaga Kubra. Twari mu mujyi waho hafi na Kubra, nako babyina nka Rompwe, ntabwo ari umujyi. Twari turi hafi na roundabout aho ngaho. Ubwo bahise bababwira ko bagomba kunzana aho ngaho hafi na roundabout. Igihe batutwara ntabwo wemerewe kugenda ureba aho ugiye. Batwambika gutuntu nanone mu maso. Amaboko yawe agomba kuba ari inyuma. Amaso yawe agomba kuba ari hasi, bakakuzirika ku kantu ukagenda urebye hasi. Abandi bakabashyira mu boot inyuma bagafunga. It's the same, ni nko kukubwira ati ni nka kidnap. Niko ari kuvuga ati ni nka kidnap. Ugomba kureba hasi, amaboko yawe aziritse inyuma, utagomba kureba aho ugiye. Iyo wibeshye ukazamura ukareba aho ugiye, ushobora no kuhita uhapfira aho ngaho. Nk'igihe rero iyo udapfuye cyangwa iki, uburyo wagukubita ntabwo ushobora kubyumva. Igihe nageraga Tripoli noneho umuvandimwe wanjye yaje n'umushoferi, baje kumfata. Twabahaye amafaranga kuri bo. Nabonye amafaranga menshi cyane bari kubaha, rwose menshi cyane. Nahise mubaza ntese naho wahure n'umuvandimwe wawe? Yego rwose, abagomba kuza kuko abagomba kumenya nimba ari njyewe koko uhageze. Abagomba kumenya ati ni njyewe neza, kuko arashaka no kumuzanira undi muntu utari we. Igihe atanze amafaranga aho mba mbaye free. Aho rero nibwo mba ngiye kubona ubuzima nyabwo bwo muri Libya. Ibyo anzanye guturuka iwacu kugera muri Libya, aho nibwo mba ngiye kubifesinga neza. Aho yabivuze aseka cyane, kuko ubuze ko agira agwa neza. Yahise ambwira ati reka ninywera kaji, wenda kari bunyorohereze mu byo ngiye kuvuga. Iyo ugeze muri Libya, mbivuge ko nabyo biba bimeze nk'ubucakara. Uba uri gukorana n'umuvandimwe wawe cyangwa se undi muntu wese muva mu gihugu kimwe cyangwa ahandi. Wowe uje gukora nk'umuyede, kuko akazi hari adukora ni ugutera ibishahuro ku mazu baba bari kubaka yabo. Icyo gishahiro mutera ni hejuru ku maprafo cyangwa se kubikuta, usibye hasi ku makaro niho utagomba gukora. Ubwo baravuze ati agomba kuruhuka, naruhutse nk'iminsi ibiri. Nyuma yaho bahise bambwira ati
boss wawe yaje kukureba ubu ngubu nkajya ku kazi nk'abandi bose ntanubwo nari nzi icyo bivuze master niyo terme bakoresha muri Libya namaze kumenya gusa ko akazi nje gukora ari ubuyede kuko aho hantu twakoreraga ni naho natwaryamaga nibwo nahise mbona akazi nje gukora ko nahasanze ariko nako mukuru wanjye ari gukora aho ngaho ubwo namenye yuko ari ako kazi ntangira kukitegereza nkareba ukuntu bagakora mbona yuko iyo umaze kutera igishahuro ugomba gushyiraho imetero ukamenya ibyo wakoze kugira ubone uko wishyuza nyine ubwo urumva ko mu joro hazaga abandi baje gukora kandi kazi ko gushyiramo insinga amatiyo y'amazi nibwo nahise mberna ko ako kazi karaho ngaho kandi ubwo iyo twarangizaga inzu aho twimukiraga ni naho twahitaga tuba aho kuba ubwo uwanje kuntwara nk'umu boss wanjye twaragiye aho tugiye gukora bigeze mu gitondo nka saa cyenda za mu gitondo mbona rambyukije nahise ndeba ku gihe ndeba ni saa cyenda z'ijoro ndibaze akazi bambyukize zisaha urabizi uko twiberagaho muri zagane iwacu nibazaga ko ari ibintu byoroshye ariko naragiye ndatangira nari nzi ko ari buze kumfasha uri kumva yuko mu gitondo cya kare warabyukaga ukahita ukora umucanga ugashyiramo mu ngorofani eshatu nini cyane ugashyiramo isima imifuka ibiri ubundi ukabivangavanga muri icyo gitondo cya kare kugira bujye kucya mumaze kuvanga amasima n'imicanga ubwo nimba tugiye gukora igisenge ubwo we abari gutunganya ibintu byo kuzamukiraho kugira ngo tuze kuzaza dutera ibishahuro hejuru we ajya hejuru uwo kazajya umuzanira iyo sima ivangiye we agatera igishahuro igihe ari gukora nawe uba uri kureba ibyo ariko bagomba gukora kuko undi munsi agomba kubigusigamo uba ugomba kandi kwiga akazi kose kugira ngo nawe uzagire mu gihe uba master ubwo nagombaga kubikora igihe cyose igihe nzasubirira iwacu nakomazaga kumureba uburyo abikoramo byamfashe nk'amezi atatu kugira mbe mimenyeze neza nanjye ntangire nkore neza nk'abandi ndagira ngo ngusobanurire neza nanone ubyumve neza ni njyewe we wakoraga iyo sima nkayivanga ni njyewe watekaga watekeraga master wanjye nahise mubaza nti ariko se ni ikipe y'abantu babiri cyangwa ni umuntu muri benshi ajya ahise ansubiza ati bivana n'akazi uko kangana hari igihe muba muri benshi kandi wowe ugomba kwiyokipa ibyo byose nakomeje rero kugira ibibazo numva naramubajije iyo niyo yari intego yawe yo kuza kuba umuyedi muri Libya yes yaransubije njyewe akazi nagomba gukora muri Libya niko numvaga ngomba gukora gusa nkahita nsubira inyuma nkajya kwiteza imbere mu gihugu cyanjye cy'amavuko ahubwo se wakwibaza impamvu nakubwiye aka kazi nagiye nkora nagira ngo nkugaragarize yuko hari akazi twakoze nako barakatwambura gutya batwara amafaranga nta kintu na kimwe mvanyemo niho natangiye kugira ibindi bitekerezo ukuntu navaho ngaho nerekeza handi kandi wumve ko muri ako kazi twakoraga ku buyede nimba bamuhaye ibihumbi bitatu by'amadenari aratwaramo bibiri aguhe kimwe iki nadashobora kukubwira nuko imba yapatanye kuri aya mafaranga ntashobora kukubwira ngo ndaguhe mba yanga ya ku munsi aguha bivanye nuko umutima we ushatse ntabwo nifuza kuvuga amazina yabo bagiye bambera ama master ariko ndabizi igihe azabonera nk'iyi ndabizi ko azibuka ibyo yankoreye kandi sinifuza ko nabimvuga cyane reka tujye no ku bindi nahise mubaza nti none se ubuzima bwa Libya bwo wabubonye uti arambwira ati hashize igihe yabanje kwitsa umutima arongera ndebera cyane arambwiye ati hashize igihe ntahaba ariko ubuzima ntibwari bworoshye
ntago buzima bwari bwiza rwose ntago bwari bwiza ntago nshaka kuvuga yuko ubuzima bwari bwiza nanone cyangwa bwari bubi cyane ariko ntago nshaka kuvuga ko tutari tumeze nk'abo muri prison ndashaka kumvira ko hari igihe twasohokaga hanze umwana wa hariya rwose wo muri Libya akaza akareba ikintu kiza ufite mu muhanda hagati akakikwaka abo bitaga aba asma boys ikintu kiza bagufite cyose baragitwaraga ndavuga telefone isaha inkweto nziza barazaga rwose bakakikwaka ntihagire n'umwe uvuga ukakivana mu kakimo kandi ibyo babikoraga barebye ko utava mu gihugu cyabo bagombaga kuba bazi neza ko utari umwene gihugu waje gushakisha ubuzima aho ngaho abantu bagombaga kuba babiri barimo kubireba ariko nta n'umwe washoboraga kuba yavuga bose barakwihoreraga bakagusenguruka bakakwaka ibyo bashaka nagize ikibazo rero kuko numvishe avuga icyarabu ndamubaza ese icyarabu wakize ryari nkuko nakubwiye iyo ukorera umuntu nk'umuntu w'umuyedi uba ugomba kubaza nyir'inzu ibintu byose ukeneye isima umucanga usanga bariya barabu benshi nta rundi rurimi bazi byabaye ngombwa ko ntangira kumenya amagambo amwe amwe y'umucyarabu nk'urugero ibiryo babyita manjaria round road ni model ukamubwira ati model manjaria akahita amenya ko ushaka kurya cyangwa se rahme rahme ni inyama sukar cyangwa se urangije gukoramo hagati hose ukahita umubwira ati model flus flus iyo wamubwiraga gutyo ukabona atabonye atazanye amafaranga wahitaga umenya ko atari umuntu mwiza wakoreye wahitaga ushaka indi nzu wigiramo gukora kuko wabaga umaze kumenya ko uwo muntu muri gukorana atari mwiza wayamwakaga mbere ho gatoya kugira urebe ko reaction yiwe kuko rimwe na rimwe hari igihe umwarabu yazaga kukubwira ati mfite inzu yo gukora ukagenda wakareba wasanga harimo umuntu wayikoze igice ukahita umenya ko uwo muntu atari umuntu mwiza waje gukorana nawe ukabanza ukamwishyuza mbere cyangwa se akakugirira nabi uko ashaka cyangwa ukamukorera ku buntu nakomeje mubaza ubwo ni ubuzima bwo muri Libya ndamubaza ikindi kibazo ntingira nti ndabizi ko uri umusilamu eske iyo wajyaga muri za mosque cyangwa mu misigiti hari ikibazo wagiraga yahise agisubiza byose yahise ambwira ati mu musigiti rwose nta kibazo na kimwe washoboraga kuba wagira kuko hariya bagendera kuri bamwe bari n'abasilamu nyabo usanga bubahana ariko ngiye kukubwira ibyo nagiye mbona n'ibindi nk'abakristu baza gukora hariya ni ibintu rwose bamenyereye iyo baje hariya kugira ngo ubuzima bufashe koroha bahinduraga amazina bakitwa amazina ya kisilamu iyo bakubajije ukitwa izina ushaka kwitwa rya kisilamu nta kibazo rwose baba babizi rimwe na rimwe bayitwa ba Muhammad Ahmed amazina nk'ayo ya kisilamu kandi nabo baba babizi tu ntago baba ari ibintu baba batazi yuko abantu rimwe na rimwe bahindura amazina ariko ni ibintu bipfa kubashimishaho ibyo njye mbifata nk'aho kuko batamenyereye kubona abantu batari abasilamu cyangwa iki kuko bakuze mu mico yabo bazi ko abantu benshi ari abasilamu ibi ngiye kukubwira njyo nabyo sinabibonye ariko numvishe ko intambara yararangiye iriya mitwe yazaga ibeshya kuri isilamu cyane bakaza babaza abantu ngo batore ashahadu ugasanga ni ibintu ntigeze mbona ariko narabyumvishije nabyo ariko simbihamya ngo baratwara abantu ariko byari njye sinigeze mbibona aho narindi rimwe na rimwe abakristu bajyaga baduhamagara tukabohereza n'amajwi rwose ukamubwira atabifate mu mutwe gusa ugasanga nta kibazo rwose ariko njye ntabyo nigeze mbona ikiganiro cyarakomeje ngeraho mubaza noneho se igitekerezo cyo kuza muri Europe cyo cyaje gute
yasubije hose ati sinigeze ngira icyo gitekerezo nkuko nabivuze mbere ariko natangiye kubona yuko ngomba gushaka ahandi njya mu bundi buryo cyangwa nkasubira mu rugo ndagira nkwibutse ko nari mfite umuvandimwe wanjye uri muri Libya niwe watangiye kubinshyiramo ngo yabonaga amaze gukuraho gato aravuga ati kuki utatekereza noneho kujya muri Europe nk'abandi ko baca nabo ahangaha kugira wumve ko numvaga ngomba gusubira iwacu hari nibyo nari naramaze guteguramo ngomba gutaha rwose nkasubira mu rugo nari naguze ibintu byanjye rwose ngomba gusubira mu rugo ibyo nzajya nkoresha muri Ghana naguze ibintu byinshi harimo TV home cinema ariko mfite n'amafaranga y'ibyo ngomba kuzajya gukora nka business iwacu nari mfite na laptop ibintu nk'ibyo ngibyo byo kugira ngo nzagende nk'umuntu uvuye hanze nk'abandi bose abimbwiye muvandimwe wanjye namaze icyumweru ntamuvugisha kuko numvaga ngomba gutaha gasubira iwacu icyumweru cyose ntamuvugisha part 1 irangiriye ahangaha atangiye kugira igitekerezo cyo kujya muri Europe aho tuzakomeza na part 2 aho atubwira uburyo yavuye muri Libya yerekeza muri Europe atuganirira uburyo yaciye muri Océan nge wabagezagaho ikiganiro nitwa Amani Zuber nakagaruka subscribe to Diaspora Class 250